nzagukumbura ni inkuru y'urukundo rwa Kamanzi n'umukobwa wari mwize bihebuje witwa Mutoni. Agace ka gatatu. Mutoni yarahindukiye abona ni se umufasha ukuboko, gusa bitewe n'ukuntu yarimo atetera ibiganza, Mutoni yahise yumva ko yarakaye cyane. Se wa Mutoni yahise amujyana iwabo, nuko bakinjira mu nzu ahita amukankamira aturiye muhungu kwa Murigirwa muracyakururana. Mutoni yahise yumva ko se ashobora kuba nawe yitiranije Murinzi na Kamanzi nkuko nawe byari byamubayeho. Yamusobanuriye neza kuretse ko basa nta handi bahuriye ndetse nta n'icyo bapfana, kandi nawe ubwe Murinzi yari yamutsimbiye ko atazi Kamanzi. Se wa Mutoni wari umunyamahoro cyane, yafashe akanya asobanurira umwana we impamvu yari yamurakariye. Yarateruye ati, Mutoni mwana wanjye, rwose umbabajije sinari ngambiriye kukubabaza, ariko reka ngusobanurire utazagwa mu ruzi urwita ikiziba. Igihe twari i Bukavu, se wa Kamanzi yiraye mu bintu by'abandi, arasahura ibindi arabyangiza ku buryo na n'ubu agishakishwa n'ubutabera. None rero mwana wanjye ndagusaba, yumva akadomo rwa, uzirinde kuba wakururana nabo mu muryango we, hato nawe batazakwitiranya nabo. Mutoni yarikirije ariko ahita ajya mu cyumba cye arakinga. Yicaye ku buriri yabuze icyo yakora, yibukaga umugabo muremure w'ibigango wakundaga gushinga arimo asahura amatungo na za matura z'abaturanyi, akumva ubwonko bwe ntibumuhiye ishusho. Yahise areba mu makayi yiganaga i Bukavu aho yari abitse agapapuro Kamanzi yamuhaye amusezera, nuko arongera agasoma. Uko yasomaga umurongo agateraho n'undi, niko ibihe yagiranye na Kamanzi byagarukaga, noneho umutima ukarushaho gushenguka. Nuko agatsindagira mu gituza ameze nk'uri kugahobera, ari nako amarira amushoka mu maso. Bwari ubwa mbere Mutoni aririra Kamanzi kuva batandukanye. Ubusanzwe yumvaga amukumbuye gusa bigahereraho. Yakomeje gusuka amarira kugeza aho asinziriye. Mu gitondo yabyutse kare afata umukubuzo ajya gukubura mu muharuro ngo izuba rirase yakesheje. Arangije gukubura yafashe agakayi ke atangira kwandikamo, ariko uko yandikaga akarushaho kuryoherwa agakomerezaho. Yarangije kwandika abona umutima we wose yawushyize ku rupapuro neza neza. Ibyo yumvaga yabwira Kamanzi byose yari yabishyize aho ngaho. Amaze kwandika yafashe udusaro atangira gukora agakomo anaririmba indirimbo za Kamariza yakundaga cyane. Yararirimbaga akanabaho icyarimwe, gusa mu buryo nawe atamenye yisanze yanditse kuri ka gakomo ngo nzagukumbura. Kuwa mbere yageze ku ishuri asanga abanyeshuri bose bamenye ko Murinzi atazagaruka, ariko nawe ka gakomo yari yarakoze kaba kamugeza ikiganiro muri bagenzi be. Mutoni utarakundaga gusamara ntiyabihaye umwanya, ahubwo yagerageza gukwa ashoboye kose ngo azibagirwe byose yongere abeho ubuzima busanzwe. Umwaka urangiye bose bari babukereye biteguye gutangira ibiruhuko, ariko abo mu ishuri rya Mutoni bo bari bategereje kwimukira mu wa gatatu w'amashuri yisumbuye, bo bari bafite amatsiko yo kurusha abandi. Indangamanota zaratanzwe benshi babona barimutse, ariko ibyari ibyishimo byarangiye umuyobozi w'ikigo ababwiye ko abazi gukora ibizami bya leta mu mwaka ukurikiyeho bazajya biga mu kiruhuko. Abanyeshuri batangiye gutera hejuru, umuyobozi w'ikigo agerageza kubacecesha bibi by'ubusa. Bakiri muri ayo hahise hinjira umusirikare arimbuza umuyobozi w'ikigo, bavuganira hanze. Umuyobozi akigaruka yahise avuga ati, Mutoni Aime wiga mu mwaka wa kabiri se ni uwuhe? Yumva akadomo rwa, ntukicwe n'irungu.